Turabasuhuje banyarwanda banyarwandakazi muteze amatwi uyu muyoboro wacu mushya witwa tuganire banyarwanda. Uyu munsi rero twatekereje kubaganiriza ku byerekeranye na Kizito Mihigo. Ubu turimo guhimbaza imyaka 40 yakagombye kuba agize yaba ataravuye muri ubu buzima. Tukaganira kandi no kuri Kibeho, muzi neza ko akomoka Kibeho, ariko uyu munsi kugira ngo ibi byose tubishobore n'abatumiriye umutumirwa, ngira ngo abanze abibwire kandi ahite anahera ko adufasha kuvuga isengesho rigufi kugira ngo dutangire iki kiganiro. Mama Christina, ndabakiriye muri studio zacu, nabasabaga ngo mutwibwire hanyuma mutangize isengesho ikiganiro cyacu. Murakoze Claude Kayitare. Nitwa Mama Christina nk'uko yabivuze, ndi umukozi wa Kizito Mihigo, ndi umwe mu bari mu muryango remezo wa Colomba Pacis, nkaba ndi n'umumemba wa KMP. Nkaba rero numva nishimiye ko muntumiye mu kumuvuga, mu kumwibuka, kuko nyine igihe kigeze cyo kugira ngo twongere tuzirikane amavuko y'igihe yavukiye. Reka rero tubanze tubisengere kugira ngo tuganire. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, ingoma yawe niyogere hose, ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ritungura iduhe none, tubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amen. Nyagasani, tugutuye umwanya kugira ngo tuganire, ko ari wowe uduhaye, tuganire ku mukunzi wacu Kizito Mihigo, kandi ibitekerezo byose turi buvugeho ubihe umugisha kugira ngo bifashe benshi, kandi nawe ahari mu ijuru bimushimishe, bityo abone yuko tukimufite mu mitima yacu kandi turi kumwe kubw'urukundo rw'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Murakoze cyane Mama Christine. Nk'uko nabibabwiye rero, dutangira ni muri iyi mpurirane y'isabukuru y'imyaka 40. Ni impurirane y'isabukuru y'imyaka 40, imyaka 40 y'imigisha ku Rwanda, ku Banyarwanda ndetse n'abanyamahanga babashije gutemberera Kibeho, ndetse n'abakiriye ubutumwa bwahatangiwe bose muri iyi myaka 40 ishize. Ntabwo rero byoroshye kumva no gusobanukirwa ubutumwa bwa Kizito Mihigo ku muntu utazi cyangwa se utaramenya amateka y'akarere gatagatifu ka Kibeho, aho bita ubu ngubu muri Nyaruguru. Ibi byose byabaye mu mwaka w'1981 kuri Paruwasi Gatolika ya Kibeho. Kugira ngo rero tumenye ibyahabereye nuko byagenze, twiyambaje Mama Christina. Ubu turi kumwe muri studio. Mama Christina, mwadufasha kumenya neza noneho mbese nk'amerekezo ukurikije mu buryo bwa geography, aho akarere cyangwa se ubutaka butagatifu bwa Kibeho buherereye? Kibeho iri nyine mu karere ka Nyaruguru nk'uko wabivuze, n'ubundi na kera twavuga ko ari muri Nyaruguru. Yego, nuko baje ubu ngubu nyine bagashyiraho ariya mazina ya kera gusa, ari amashya bakayavanaho kaza komine, ariko n'ubundi Kibeho ari mu karere ka Nyaruguru, ni mu majyepfo y'u Rwanda. Mu majyepfo y'u Rwanda. Kibeho rero iri mu cyahoze cyitwa komine Mubuga. Mubuga yahanaga imbibi na komine Runyinya na komine Nshiri na Rwamiko hirya na Kivu. Ubwo rero Kibeho nyine iri mu cyahoze cyitwa komine Mubuga, ari nayo nkomokamo nyine. Nkaba rero mpazi cyane kuko mbese umva ndahaturiye kuva n'umwana. Ikindi kandi niho nize middle school, amashuri yisumbuye urangije kwiga primaire. Ni naho nagiye gukora ndangije kwiga high school, maze amashuri makuru nyarangije nagiye kuhigisha. Ni naho nashyingiriwe
donc ubwo natandukanye na Kibeho maze gushyingirwa ngiye kuba i Kigali. Ni ahantu rero hatagatifu, naho ngaho hahereye ni mu majyepfo y'u Rwanda, ntabwo ari kure y'u Burundi, ntabwo ari kure y'umupaka w'u Burundi n'u Rwanda, kuko umupaka w'u Burundi n'u Rwanda nyine uri ku cyahoze cyitwa komine Nshiri, ari naho nyine hariya bavuga ko bafatiye Mutagatifu Kizito Mihigo ashaka kwambuka ajya nyine ahungira i Burundi. Nuko rero mpazi. None se Mama Christine, nkamwe kavukire wa Kibeho, mwamenye ryari cyangwa se mwabashijwe ryari gusobanukirwa amahirwe igihugu cyacu cyagize cyo kuba cyagira paruwase yanyu ya Kibeho nk'umurwa mukuru w'ibonaniro cyangwa se wibonekerwa ry'umubyeyi Bikira Mariya wiyemeje kuza gusura u Rwanda, ariko akaza muri ako gace nyine mumaze kudusobanurira. Mama Christine, mwe mubibona bute? Mwabimenye ryari? Mwabisobanukiwe ryari? Mbese byaje kubinjiramo gute? Ubwo nyine nakubwiraga ko aho ngaho nyine muri ako karere ariho mpomoka, ariko mbese na mbere yo kubonekerwa riba, nakubwiye ko muri koleji hariya habonekewe niho nize nyine middle school, amashuri yisumbuye. Rero na mbere yo kubonekerwa riba, wabonaga Ikibeho hari ikintu gitangaje utabona mu yandi maparuwasi. Ubwo hariya muri kariya gace hari paruwase nk'enye zari zishyize hamwe zikoze icyo bita duwayena. Hari nka paruwasi Cyahinda iri muri Nyakizu, ikagira n'abantu bo muri mu gice kimwe cya gusengerayo. Hari paruwasi Muganza, zari eshatu: paruwasi Muganza, Cyahinda na Kibeho. Izo zose ndazizi, nazisuraga, ariko nabagamo cyane n'Ikibeho nyine kuko mva niho narindi. Iyo warebaga rero abakristu baho ukuntu nyine basenga, ukuntu bakunda Imana, mbese bari abarokore bakiza Gatolika, wareba ukaba wataha ahantu hari ikintu kidasanzwe. Gute rero? Twaratemberaga turi nk'abanyeshuri tuga muri nyine muri aho ngaho muri koleji Kibeho. Ubwo wagera ku rugo rumwe nk'abana twigana ati reka tunyure hano dusura iwacu, akatubwira ati mfite mukuru wanjye w'umubikira na musaza wanjye w'umupadiri. Mu rugo rumwe ukumva hari abana babiri bihaye Imana, hakumva ingo zaho zose zegereye iyo paruwasi bafite ababikira, bafite abapadiri, bafite ndetse n'uriya musenyeri uriya wacyuye igihe ntihavuga, uriya musenyeri harya yitwa nde mama? Wacyuye igihe cyangwa witwa n'uriya wacyuye igihe ntabwo yapfuye, uriya wari arikepiskopi wa Kigali. Tadeyo. Ntinyurwa Tadeyo. Urugo rwo ni munsi ya paruwasi. Ubanze isambu y'iwabo igomba kuba itari kure y'imbibi za paruwasi Kibeho, kuko nibo ko twajyaga bakatubwira ati hariya aho havuka umusenyeri. Nuko noneho rero rwose hari n'ababyara be icyo gihe ari musenyeri wa Gikongoro, wa Cyangugu, sorry. Wa Cyangugu. Yari musenyeri wa Cyangugu, yes. Bataramuzana i Kigali. Mbese warareba ukabona hari umukristu ntarabona mu yandi maparuwasi ayo nakubwiye nyine yari atwegereye. Ubukristu bwari bari nta nubwo nigeze mbubona i Kigali mbese nabonaga ari abantu bose hazaba ikintu. Kandi koko noneho rero no muri koleji, iyo koleji twizemo yayoborwaga n'ababikira b'abene bikira. Abene bikira nibo wari directrice waho, niwe yari umwene bikira watureze nyine. Ukabona ukuntu batoza abana gukunda Imana, kuririmba, kujya muri mouvement d'action catholique. Ukabona ni ibintu biri très profond. Noneho niho yewe no Kristo nanjye mfite n'ukwemera afite ntahandi hantu nakuye atari Kibeho. Numva nizi Nyanza muri tefa, ariko ntabwo nigeze ngira icyo muri Nyanza kinini cyane. Ibyo nakomeje kugenderaho mu kwemera byose nabikuye i Kibeho, ku buryo rero ubona ko Kibeho rwose Bikira Mariya habonekeye. Hari abantu byatangaje, ariko no kuri twe twari dusanzwe tuzi ukuntu abantu baho bakunda Imana. Twaravuze tuti hari ahantu byaragaragara ko hari ikintu kizahava ijuru. Mbese muri make uko nabivuga, ijuru ryashimye ko hari abantu bafite ukwemera, naryo rirahigaragariza. Ubwo rero byaradushimishije cyane kubona Yesu na Bikira Mariya baza ahantu natwe tuvuka, hagahabwa umugisha, hakavugirwa amagambo akomeye kuriya mu butumwa bukomeye, kandi bukaza kubaho, bikaza no kwemerwa
ni ibintu bishimishije cyane, ni ibintu dushimira ijuru, kandi no kuba haravukiye Mutagatifu Kizito Mihigo noneho n'akandi gahebuzo. none se mama Christina, wenda dukomereje kuri Kizito Mihigo, mu mezi ane abanziriza amabonekerwa i Kibeho, nibwo Kizito Mihigo tuzi ko yavukiye kuri uwo murwa nyine twakomeje kuwita umurwa mukuru nyine w'ibonaniro rya Bikira Mariya na Yezu Kristo. Ariko mwatubwira mbere y'ivuka rye ababyeyi be mubazi gute iwanyu iyo ngiyo? Ese bari abantu bameze bate mu rwego rwa gikirisitu? Haba se hari imirimo bari bafite muri kiliziya, mu miryango remezo se, cyangwa ibyo twitaga inama z'imirenge muri kiriya gihe, muri ibyo bihe bya kera ndavuga, sinzi wenda uko iwanyu mwabyitaga, hari imirimo se runaka bagiraga, cyangwa se ubwitange bwihariye bari bafite muri kiliziya gatolika? Murakoze kumbaza icyo kibazo, ni cyiza cyane. Mu by'ukuri nzamutse nyine kuko umusozi mvukaho ntabwo ari Kibeho diregite, ntabwo ari umusozi wa Kibeho mvuka ku musozi utari kure yaho. Ni nayo nka kuriya nyine abana, urabizi ko mu Rwanda boherezaga abana kwiga ahantu hari ishuri rigenda kwegerana n'aho batuye. Donc ubwo ngewe kujya kumenyana n'ababyeyi be, papa umbyara, data umbyara yari inshuti ya papa wa Kizito. Aba inshuti ye gute rero? Bose ubwo papa yari inspecteur de secteur, sinzi uko twabyita mu Cyongereza, ariko yari umukuru w'amashuri. Twabitaga abagenzuzi b'amashuri, abagenzuzi b'akarere. Ni nk'akarere kuko yagenzuraga komine Nshiri na Kivu, nubwo yavugaga muri Mubuga ariko bari bamuhaye kuyobora amashuri ya Nshiri na Kivu, agaturuka muri Mubuga agiye kuyobora aho ngaho muri izo komine zituranye. Noneho rero ku buryo papa Kizito ari umusore, papa yarakuritse abahungu b'iwabo, nyine abana b'iwabo bize, nibo yajyanye kwigisha muri segiteri ye yayoboraga. Yajyanye rero papa wa Kizito kwigisha ahantu bita i Muganza, nibwo ni muri Kivu. Ubwo papa ari we muyobozi, akajya kuzana abasore nyine bakirangiza kwiga bagera muri segiteri ngo bamukore, bahakore neza, bahavugure, bahagire neza, bubaka amashuri, bigisha abana. Naho ngaho bagiraniye ubucuti ko yamubereye inspecteur. Noneho rero papa hadega igihe kinini cyane ku buryo niga muri middle school yari agitegeka aho ngaho. Noneho ariko papa Kizito yashyingiriwe i Kibeho na Kizito ntihavuka. Noneho agaruka kwigisha muri komine Mubuga hakomoka, kubera ko umugore nawe yari umwarimukazi Placide nyine Iribagiza, umugore mama wa Kizito ariko yitwa. Bagaruka rero kuba i Kibeho. Ubwo rero baje kugaruka kuba i Kibeho, nanjye nza kwiga nyine n'umwana mbe Kibeho kuri paruwasi. Papa rero yaraje arambwira ati dore hari abantu b'inshuti zanjye bari aha hafi, nimujya mutembera ntugace ku ngo z'abantu b'inshuti. Ubwo rero yanyeretse abantu benshi bakoranye, hari abadepite, abo barimu bose bari muri cadre ya papa na bagenzi be, ari inshuti ze, na papa Kizito yarimo. Ubwo rero noneho urumva naje kuhakora n'umwarimukazi. Noneho tukajya no guhembwa kwa inspecteur wa secteur ya Mubuga, nabaga ndi kumwe na papa wa Kizito na mama wa Kizito, ari abarimu bigisha aho ngaho, bigishaga muri primaire, je nigisha mu cyo bitaga Serayi, ko ndagize kwiga i Nyanza. So ubwo rero nabona nk'abantu bakuru b'inshuti z'ababyeyi banjye, nuko nagiranye connection nabo. Ariko papa we nyine by'umwihariko yakunda, mama we ntiyakunda kuboneka cyane, birumvikana ko afite utwana dutoya, bari abajeni bari nyine. Ubwo nanjye ndi umwana urangije imanite wigaho. Papa we rero kuko nyine yakundaga kuba ari aho ngaho kuri paruwasi, yayoboraga korali y'Ikibeho. Nta muntu utaramuzi, nta muntu wabaye Kibeho utaramenye Buguzi Augustin, uko papa we yitwaga. Kuko twese twamubonaga arigisha mu kizajya nkishimana n'inshuti ya papa, bamara kuririmba akajya kumuramutsa akambwira ati mafiye. Yanyitaga Safiye buri gihe uko yambonaga, nta n'ubwo izina ryanjye haragomba ko yarigeze arimenya, yambara ngo mafiye akampobera. Ni naho byaturutse nanjye mbwira Kizito ni wowe Yoda, yanyitaga Safiye, nanjye nzakuta Mufisi. Nuko twasezeranye na Kizito, mutekereza histoire zabayeho wari umwana ari gato cyane.
nuko rero nyine bakankunda vraiment kavati karakana ni papa we yaranyoboye ambere inspecteri none kaba hano ikibeho kuri paroisse twari duturanye numva primaire na serayi byari byegeranye none tukanahemberwa hamwe mbese tugahura kenshi tukahura no mu kiliziya baririmba baje muri izo mouvement d'action catholique abasaza benshi baririmbaga muri iyo korali twazaga no guhura bari muri Region de Marie Region ya Bikira Maria kuko hari Region ya Bikira Maria y'abanyeshuri yahuraga na Region ya Bikira Maria yabo kuri paroisse donc tukava muri college tw'abanyeshuri bo muri Region de Marie tuye guhura n'abantu badukuriye baba Region bo muri paroisse Kibeho hari ubwo bakoreshaga iminsi mikuru ya Bikira Maria tukakombininga tukaba turimwo badukuriye mbese bareba ko presidium zacu zigenda neza ndetse bakaza no kuzisura barabona bafite ukwemera guhambaye ntarigera ngira ahandi hantu mbona abantu batuje abantu bakorera kiliziya umunsi ku munsi nta na rimwe ku cyumweru batabaga bari mu kiliziya baririmbisha bita kuri ibyo byose paroisse ikeneye nuko rero namumenye naho Kizito we ubwo rero yari akabebe ubwo ningishyeho hari 84 Kizito yaravutse muri 81 urumva yari afite imyaka 3 nanjye ndi umukobwa w'umutineja ko nangiye kwiga ni muto mfite imyaka 19 hafi nenda kuzura 20 niyo mpamvu papa yambonaga buri gihe akafata kandi agakobwa kanjye muri make ni ukuvuga ko muri make ni ukuvuga ko umubyeyi wa Kizito papa we yari afite imirimo muri kiliziya yararimbishaga muri korali akaba yarabaga no muri Region ya Maria mama we wenda ntabwo mwakundaga kumubona nk'uko mubivuze nyine kubera ko yari afite abana batoya ariko noneho umuntu yagerageza yanavuga ko kuba Kizito yari afite impano yo kuririmba yaba wenda anabikomora umubyeyi we wayoboraga korali absolument nta kuntu atari kugira ubuguzi nta kuntu atari kugira umwe mu bana be ufata impano yo kuririmba ko yakunda kuririmba yarazi kuririmba mbese nta kindi kintu twatumuzo kirenze ibindi byose usibye kuririmba kumva rero nanjye byarashimishije urumva Kizito yabyirutse ntahari narashyingiwe yabaye mbese umwana mukuru narashyingiwe mbi Kigali ariko donc naje kumenya ko ari umuririmbyi mba muri Amerika muri Amerika none ubwo nabitahuye gute ndi gusearching ndi kureba abantu baririmba izo ndirimbo nabo ntabwo bahererekanya noneho nza kubona ifoto ndavuga uno mwana ko asa nabuguzi bitebye noneho rero ko atitiranwa na papa we nagombye gushakisha no kubaririza kugira ngo umenye ko ari umwana wabuguzi koko kuko nabonaga umuntu usa nawe ariko nkibaza niba ari umwana we cyangwa se niba ndi kwibeshya ubwo rero niho nabonye kuri Facebook none ndamwandikira ndamubwira ni papa wawe yitwa gutya uvuga Kibeho ate none nanjye ndamwibwira duhita ducamatana gutyo kuri Facebook ko namubonaga nyine ariho numva birashimishije ndavuga nti koko buguzi ntabwo yapfuye nta muntu byarupfa kubyara umwana mugasa kandi agatwara impano yawe ubukristo kuririmba navuze n'Imana ihabwa icyubahiro ndashimye Imana cyane numva binkoze ku mutima birashimishije byanze bikunze none mubaye nk'abakomoza ku kibazo naringiye kubabaza mama Christina ku byerekeranye wenda no kuba mwarigeze mubona Kizito Mihigo mu buto bwe ariko birumvikana nyine ko mwamumenye yaramaze kugera mu busore nawe yicurangira anaririmba kandi namwe mwari mwaramaze kuva mu gihugu ariko se noneho tugarutse kuri Kibeho nyirizina numvise ko namwe mwabaga muri iyo miryango ya Action Gatolika cyane cyane ko mwanigishaga hafi aho ngaho ni ukuvuga ibonekerwa ryo mu 1981 ryabaye mutaratangira kuhakora niba numvise neza donc ubwo bariya babonekeye bose babiri bigaga inyuma yanjye niga mu wa gatatu uriya Anatali yigaga mu wa kabiri yankurikiraga uriya Anatali Mukamazimpaka nigaga Mukamazimpaka Anatali nigaga mu wa gatatu yiga mu wa kabiri Claire wahawe ishapule y'ububabare
nigaga mu wa gatatu we yiga mu wa mbere we twaramutaga bariya twabanye muri interine bariya babiri babonekeye twabanye muri interine. ni ukuvuga amabonekerwa yabaye mwebwe mukiri mu ishuri ry'Ikibeho? Oya nanjye gusobanurira donc bariya babiri biga nyuma yanjye nta mabonekerwa ahari. Noneho nkora ikizame cya leta ndatsinda njya kwiga i Nyanza. Noneho haza n'abandi bashya urabyumva promotion ya mbere nako Anatalia nasize bikira oya yataramuhuza. Noneho ngenge i Nyanza ngeze i Nyanza muri 81 barabonekerwa nge Nyanza nahageze muri 90 nako muri 79 niho natsinze ikizame kwiga muri ETF. Ubwo rero Alfonsina niwe wenyine tutabanye uri Alfonsina mumureke niwe tutabanye aho ngaho Ikibeho. Igihe rero naragiye bwo ndi Nyanza muri 81 barabonekewe ariko nata muri vacances abonekerwa muri vacances babaga babikira muri abagumishijeho nkajya gukurikira iboneke ndi muri vacances ngarutsi wacu nyine nkabakurikira. Noneho ndangije no kwiga ndaza ndahakora noneho nturana nabo ari naho nyine nka Alfonsina tutari tuziranye ko ntiyasanze mu kigo twaje kuba inshuti gusa ko nari umwarimu kazi wigisha aho hafi akaza kundeba akabona nza mu babonekerwa tuba inshuti. Ari nabwo yaje kumbera fille d'honneur ishingiwe yambereye fille d'honneur mu bukwe bwanjye Alfonsine mu mureke uriya wo mu bikira mu Butaliyani. ni ukuvuga ko ibyo ari byo byose nubwo mutari mukiri mu gace ka Kibeho ariko nk'umuntu uhavuka igihe cyarageraga amashuri agiye mu kiruhuko mukagaruka Ikibeho ndetse n'amabonekerwa namwe mukaba mwatembera mukajya kuyareba. Noneho nagira ngo babaze ku byerekeranye cyane cyane n'ubutumwa bwatangiwe Ikibeho ubuzwi cyane bunavugwa ni ishapure y'ububabare burindwi. Ese mwebwe mwabashije kugenda Ikibeho mwanakurikiranye n'amateka ya Kibeho ubundi butumwa bwihariye mwaba muzi ni nk'ubuhe? ubwiza neza kumbaza icyo kibazo. Ubutumwa ishapure y'ububabare burindwi bwa Bikira Mariya yayihaye Claire Marie Claire Mukangango. Mukangango Marie Claire yaje kwicwa muri jenoside kuko yari umuhutukazi Mariya n'umututsi niramaziriza kwica umugabo we avuze ati mwintakaza batijyana nawe n'ubwo umuhutukazi bamwicana n'umugabo. Ubwo rero ubwo n'ubutumwa bukomeye bw'ububabare burindwi kuko Bikira Mariya yabonaga ko igihugu cyacu cyugarijwe n'amakuba bereka ko amaraso azameneka ibintu byose mbese byerekana n'umva ububabare ni ngombwa yavuga ko nituyivuga izadufasha kunyura mu bubabare bw'isi. Ubundi butumwa bukomeye yatanze ni ubutumwa yahaye Mukamazima Kanatari amubwira ko abanyarwanda yaje abasanga ngo abigishe bagarukira Imana bicuze bemere baranga barananirana. None havuga ko ati wowe na Nataliya uzaguma ntuziga mubije kwiga. Ubwo nazaga mu kiruhuko Nataliya bari baramubije kwiga n'uva aragarukiye nko mu wa kabiri ntabwo wa gatatu yawugezemo. Bikira Mariya amuhagaritse kwiga aravuga ati ugomba ubuzima bwawe urabuturahoze mu purgatori. Uriya Nataliya ntava hari Ikibeho agomba guhora asengera roho zo mu purgatori la souffrance. N'abanyarwanda n'abantu bose banze kwicuza ngo bagarukire Imana. Voilà ubutumwa bwa Nataliya Mukamazima kabukomeye n'ubwo kwitangira roho zo mu purgatori akemera la souffrance no kubera abantu banga guhinduka kandi ntacyo atakoze kugira ngo ababwire ko guhinduka ari ngombwa. Hanyuma Alfonsina we yahawe ubuhira special kanumbe. Alfonsina we burya amubonekera yamutumye ku bayobozi benshi bari batuye Kigali. Premier uwibanze Perezida Habyarimana. Burya Alfonsina yanyarukaga akajya kwa Habyarimana mu rugo akamushyira ubutumwa Bikira Mariya yamuhaye neza. Bikira Mariya yamubwiye yuko iyi ntambara izaza zanayigwamo yari abizi. Tuza abategetsi bose yasura akababwira akabahanurira urupfu rwabo rwegereje muhinduke mukora ibi n'ibi. None yagiye no kwa Banzamurambaho Federico yagiye no kwa Habyarimana yajyaga henshi kuko maze no gushyingirwa ndi Kigali
noneho yarazaga gukora ubutumwa muri abo bayobozi muri abo bategetsi b'i Kigali akagaruka agacumbika iwanjye tukabiganiraho nk'umwana nyine w'inshuti yanjye akambwira ati mvuye kwa kanaka najyanye ubutumwa ubu n'ubu ndetse rimwe na rimwe akabonekerwa yaraye iwanjye akabonekerwa nijoro tukumva arimo arasenga arimo yacanye akabuji tukagenda n'umugabo wanjye tugakingura bucece tukamwicara inyuma tugakurikira ibintu arimo avuga. It was amazing. Yeah. Ni ibintu bishimishije cyane. None se muri iki gihe turimo turibuka mu by'ukuri imyaka 40 ya Kizito Mihigo wa Kibeho, noneho n'igihe nanone muri iyo myaka 40 ko ari bwo Kibeho yagizwe umurwa mutagatifu w'amabonekero. Muri ubwo butumwa buke muri bwo mutubwiye, hari ubwo mwigeze mubona wenda bwigaragaje cyangwa se bwabonekaga mu mibereho no mu bikorwa bya Kizito umuntu yavuga muri iki gihe? Nibyo rwose hari akantu kari kancitseho gato muri uko konekerwa kwa Alfonsina na ba Nataliya, abo bana batatu bariya cyane cyane bemewe na Kiliziya Gatolika, hari n'igihe babonekeye berekwa jenoside izakorwa. Ni ikintu gikomeye cyane kinciyeho. Nanjye nari impari rwose amabonekerwa niba hari muri vakasi nibuka itariki irahari mu gitabo none b'igitabo cya Kibeho, amabonekerwa nari impari. Bikira Mariya yabonekeye umwe muri abo bana twari duhari, umwana tubona neza ararize mu gihumure bamusukaho amazi bagira gute akajya avuza induru avuga ati ibintu uri kunyereka ni ibiki, ati urambwira ko mu Rwanda rwacu hazapfa ameze kuri bakabona imigezi y'amaraso ihurura, akabona imisozi y'u Rwanda yose itembaho amaraso, ibyo bintu yabivuga tukavuga tuti what's wrong with that girl, ni ibiki mwabonye? Bakatuba twabonye amaraso atemba, batwikwaza ubwicanye indengakamere bakabivuga. Iriya jenoside rero kuba yarahanuwe nyine ikaza kujya mu bikorwa kubera Satani, kandi Bikira Mariya yabivuze biri mu byatumye i Roma badashidikanya ko abana ntabwo babirota. So ikindi Bikira Mariya yavugaga kirafregita gihuza ubutumwa bw'ikibona Kizito Mihigo n'ubwa Kizito Mihigo, yaje atubwira ati mukundane mureke gucirana imanza, mureke muhinduke mbese mubane mukundane, muhindukire Nyagasani, kubera yuko umwanzi arabafite nimudahinduka nibura ngo ibintu bibi bigiye kuba bizabe mwarahindukiye, uzapfa mwakire, uzasigaraho nawe asigara ariko afite ubutumwa buzima buvuye mu ijuru. Kizito nibyo urebye nk'aho twanze kumva, noneho Kizito araza ashimangira akurikirana ubutumwa bwa Kibeho, aravuga ati nimuhoberane n'umwe n'ubwiyunge, kuko yamaze kubona neza yuko twanze guhinduka dukora jenoside. None se abantu bakundanye baricana? Kada abantu se kuko bemera Imana by'ukuri bahindutse baricana? Watinyuka ugafata umuhoro ugatema ijosi ry'umuntu uzi Imana uyikunda koko by'ukuri uyireba, unless wabaye possessed by the evil. So no kuvuga ngo ubutumwa bwa Kibeho ntitwabukurikije, ingaruka zabyo kubera jenoside yaraje iraba nyine abantu baricana, bamwe bibagirwa ko bashyingiranye, abandi bibagirwa ko babyaranye, abandi bibagirwa ko baturanye basangiye akabisi n'agahiye. Satani ifata rureve. Kizito rero yaraje, urumva abyuka ari umusore, ibyo byose abyumva ko yavukiye Kibeho, aravuga ati ni nayo mpamvu cyane bamufata bamufunga. Ndabyibuka ari mu mapingu imbere y'abapolisi, ijambo yavuze rakomeye cyane, yavuze rimwe gusa, aravuze ati abanyarwanda mubuze urukundo. Sinzi niba wibuka ku kajambo yavuze, ati abanyarwanda mubuze urukundo, nta kindi yarengejeho. Nibyo koko n'ikibeho baje bavuga ko tubuze urukundo ruzima, tubuze ubukristo bunonosoye, ni nayo ngaruka nyine zabaye. Kibeho rero yari arrive muri Kizito. Kibeho none Kizito yashatse kuzuriza Kibara, avuga nubwo mwicenye, nubwo ibi byabayeho, noneho ni muhoberane n'umwe n'ubwiyunge. Haracyari inzira, Imana iracyabaho icyanzu, mwanze kumva nimwanga kubona. Noneho njya Kizito nje mbabwira ngo nimuhoberane n'umwe n'ubwiyunge, mubeho mu mahoro, muzapfire mu byishimo bya Nyagasani. Ubwo butumwa nabwo aho kugira ngo tubwumve turamwica.
ubwo se urumva abanyarwanda dutegereje iki? simbizi twarananiranye. Birashimishije cyane mama Christina, wenda turimo turasoza. Nifuzaga ko noneho mumaze kungereranyiriza ubutumwa bwa Kibeho n'ubutumwa bwa Kizito Mihigo ndetse n'uburyo yabushyize mu bikorwa mu buzima bwe yabayeho agapfa atarageza ku myaka 40. Noneho rero nagira ngo twongere tugaruke ku babyeyi ba Kizito Mihigo mwamenye, noneho kandi biri n'amahire kuko muri Kiliziya Gatolika, urubukirisitu wa Kiliziya Gatolika, nagira ngo mudufashe. Iyo urebye Kizito Mihigo yavutse mu kwezi kwa 7 ku itariki ya 25. Amabonekerwa ya Kibeho yatangiye mu kwezi kwa 11 mu kwezi kwa 7 kuri 25 muri 81. Hanyuma amabonekerwa nayo atangira mu kwezi kwa 11 muri 81, ni ukuvuga amezi 4 gusa. Noneho mufashe urugero rw'ababyeyi ba Kizito Mihigo, n'ivuka rye ryabanjirije amezi makeya kuriya ari amabonekerwa. Ese nta kuntu noneho mwanagereranya nka Kizito Mihigo na Yohani Batista, hanyuma n'uriya muryango n'umuryango wa Zakariya na Elizabeth tujya twumva muri Bibiliya, mama Christine? Yawe nibyo rwose, nibyo kubigereranya rwose ni mahwi, kuko urabona Kizito yari nk'integuza aho nabigereranya na Kristo, sibyo? Yabaye precurseur, niko byita mu Faransa, ariko ni integuza, yabaye integuza ya Yezu Kristo, kugira ngo Yezu azaze nyine azatangire ministry yo kwigisha. Kizito rero nawe rwose ni integuza we ntabwo ari integuza y'amabonekerwa ya Kibeho, ubwo twabyita usoza. Yaje kuzuriza gusoza, ntabwo yaje kugira ngo amabonekerwa y'Kibeho atangire, ahubwo yaje aje kuyapfundikira. Utamvise nateze gukora ibi byose, murananirana, muricana. Icyo Bikira Mariya ashaka ko kitaba kiranga kiraba, kubera ko twanze kwicuza. Noneho Kizito we avumbuka azamuka nk'umwana w'umusore avuga ati okay, byabaye byarabaye, noneho dore inzira, icyanzu cyo kugira ngo musohoke muri tineri mwishyizemo, musohoke mu mwobo mwishyizemo. Inzira ni imwe, n'ubumwe n'ubwiyunge, kugira ngo mubane mu mahoro. Noneho abantu baramwicaho kugira ngo bakomeze ubutumwa bwe. Ariko imbuto y'ubutumwa bwa Kizito Mihigo niyo yasize, sinshidikanya. Burigije n'ubwa Segatashya n'ubwo atemeye Segatashya, ntabwo bamwemeye. Segatashya bafite ubutumwa buvuga ko Yezu Kristo yenda kugaruka, urumva, nibwo yari afite, niwe wavugaga umunsi w'imperuka, niwe wavuga ibintu byose. Kiliziya Gatolika ntiyamwemeye. Ariko iyo urebye nyine ukuntu ibintu biprogresa bigenda, uravuga uti twanze kwicuza, haza jenoside, Imana izamura Kizito Mihigo kugira ngo tubwire ati nimwiyunge, niba mutiyunze nimuzabana mu mahoro, nimwiyunga muzabana mu mahoro, musangire igihugu muri mu mahoro. Kizito baba baramwishe. Ntabwo nashidira kuvuga ko ari integuza, yaje ari integuza iyo kugaruka k'umwami Yezu Kristo, kuko duhora tumutegereje buri munsi. Ntawe uzi umunsi Yezu azagarukira, ariko umukristo nyawe ahora atekereza ko imperuka yawe n'umunsi wo gupfa kwawe. Noneho rero Kizito rero yazanye atubwira, buriya byo mwatubwiye, ni uguteguriza Yezu Kristo kugira ngo abamwemera bazapfire mu byishimo kandi bazazukire ubugingo buhoraho iteka. Ntaho rero bitaniye kuba wagiranye ababyeyi ba Kizito n'ababyeyi ba Yohani Batista, integuza Yezu Kristo. Rwose ni bamwe, kandi nabo ababyeyi ba Kizito nabikuye ko bari abakristo mu rwego ruhanitse rwo hejuru. Mu gusoza rero, tuzi ko
muri mu muryango Kizito Mihigo pour la paix, mukaba kandi muri no mu muryango remezo mpuzamahanga Columba Pacis. Nagira ngo mutange ubutumwa ariko munerekeze noneho ku myiteguro y'uriya munsi w'ivuka rya Kizito Mihigo, aho tuzizizaho imyaka 40 yageze kuri iyi si. Murakoze cyane. Ubutumwa naha abari muri Columba Pacis, umuryango remezo wa Kizito Mihigo, n'abari muri KMP n'abandi bakunzi be bose bari mu miryango iri hirya no hino ifite andi mazina, nuko mudushyigikire mu masengesho, twese dushyigikirane muri noveni turi gukora, izarangira nyine umunsi umwe mbere yo kwizihiza ivuka rye. Ivuka rye ni ku itariki 25 z'ukwa karindwi, mu cyumweru gitaha. Turi kwitegura rero spirituelum, twitewe kuri roho, tumwiyambaza, twambaza ijuru, tuvuga amasengesho y'iminsi 9 kugira ngo ivuka rye rizaze risanga vraiment twariteguye, turi clean, turi abantu bakizito, kuko be niba dukunda umutagatifu natwe tugomba kwitagatifuza. Ni nacyo tumukurikirira, nta kindi. Ntabwo tumukurikira ngo tuzamuhorere wabamwije tubice, oya, ntabwo ari ko abatagatifu. Ikizadushimisha n'icyamushimisha nuko harokoka benshi, nuko hahinduka benshi, nuko benshi bakumva ubutumwa bwe bwo kwiyunga, guhobera n'umwe n'ubwiyunge, gukundana. Nibyo yazize, nibyo rero tugomba gukomeza. Ubutumwa baha mwese ba Kizito, ba KMP, nimurarikire kandi mwogeze hose ubwo butumwa dusigiye bwo gukundana, bw'umwe n'ubwiyunge, twese tuba inuma z'amahoro. Bishe inuma imwe y'amahoro, havuka inuma z'amahoro zirenga 1,000 na miliyoni. Mureke rero tuba inuma z'amahoro, dutambagire mu bana b'u Rwanda no mu mahanga duturanye yose, twamamaza ubutumwa bwe, tuvuga urukundo kandi tubabarira n'abamwishe, kuko nta mukristo ugira inzika, nta mukristo wihorera, uguhora nuko Imana yacu. Nibyo nabakangurira, kandi dukomeze tumwiyambaze kugeza igihe bazamushyira mu gitabo cy'abatagatifu, kandi bizabaho, turabyizeye bwa Yezu Kristo. Amen. Murakoze cyane Mama Christine ku kiganiro muduhaye, ndetse n'inama rwose z'ingirakamaro, ko icyo dukwiriye gukora ari ukugira ngo natwe tube inuma nyinshi, inuma zisakaza amahoro, tugakomeza ubutumwa Kizito yatangiye, ndetse tugakomeza no gusabira hamwe kugira ngo igihe kizagere nawe yandikwe mu batagatifu, ajya afata umwanya wo guhagararira abantu nawe abavuganira. Kubakurikiranye kino kiganiro rero, reka namwe mbashimire, dushimire cyane Mama Christina. Ubu ngubu mwebwe wanyu ku manywa, twe nangaha ni mu ijoro. Turuhuke, tuzakomeza tuganire, kuko iki ni ikiganiro kibanjirije ino minsi turimo kwibukamo iyi anniversaire y'impurirane, ariko hari n'abandi bantu tuzaganira. Mwebwe by'umwihariko nari nabahamagaye kugira ngo mutubwire nk'umuntu kavukire wabaye kandi wakuriye ikibeho, wanamenye umuryango wa Kizito Mihigo. Turabashimiye cyane rero, naho ubutaha mukomeze mugire amahirwe n'amahoro y'Imana. Amen. Murakoze twese hamwe. Bye.